kuba ndi umunyamafuti iyo nza kuba narakoze ibyo bintu Pazzo ntabwo bari kuba bamurekuye ni washatse kumenya ibyo bintu ukuntu byagenze ikiganiro kikarebwa n'abantu 400,000 everybody iyo bageze ku izina Dumba they pay attention iyo bumvishe izina Dumba they pay attention bamuvuzeho iki nawe uba wabikoze ubizi ko ari byo ushaka noneho ko bamufunguye Pazzo mani waza tuvuga n'iki ngiye nawe Irene tuba tukivuga n'iki wowe ngiye nawe twaba tukivuga n'iki bro urumva bro abantu bose ndabinginze abantu tujya dukorana kuri izi mbuga n'iki ndabinginze muzajye mumfata ukomeze niba wibaza ko ndi umuntu mwiza ndeka nk'umuntu mwiza ntukoreshe ubwiza bwanjye nguceho ndeka uko nguko nyubaho uko ko zinda kwihinduka eventually ntabwo ngewe nshobora kwicara imyaka 2 ndaza kwihangana for a long time yego nihangane but at the end of the day n'ubundi ngewe ndumva ndi umuntu ushobora kwivugira nanone uko nariyubatse uko nguko kwimbuga ko nshobora kuvayo one time mukabona ndavuze erega impamvu mujya mubona ntatukana sometimes nkazano nkatukana nuko mba ntinya kuvuga ibintu bakoze kozi nimba uvuga murabanga niza nkavuga ibintu bakoze murabanga rero nkaza nkatukana ugasanga ningiye mufashe nabi kozi ndavuga ati ni mutuka nkamubwira ati gaswere nyoko ndaruhuka ntaravuga ibyo yakoze otherwise nshobora kuvuga ibyo mvuga mu kumirwa ngiye muza amabanga y'abaswera mba mfite muza amabanga mba mbitse muza amabanga mbikira abantu mwita abasitari man mana we Irene ntumubabarire ewana Irene we ntumubabarire niba hari ahantu Irene ntabwo ngira umuntu tutumvikana abantu barabizi ko ntagira umuntu tutumvikana ariko Irene wowe ngushizeho bro ngushizeho full stop like this ngushizeho full stop Irene ngushizeho full stop wowe turangije nje nawe Irene we naragufashe nkwereka mama umbyara arwaye umurambikaho ibiganza ngo uramusengera mana ufata umwana yabyaye mana ugahita umukora ibyo biboro nagutwaye kwa mama umbyara bro warangiza bro ugafata umwana yabyaye ngo waramusengeye waje uramusengera ngo yewe ngo mwebwe ngo muri abarokore ngo mukora ibintu uza ngo mukora imiziki y'abarokore mama wanje akabakurikirana n'indirimbo zanyu mba mwasoye aremera mani ndembira ufata mama wanje ngo utangira kumusenga murasenga bro mu nyuma uragenda ahantu nakweretse umubyeyi unbyara bro aha mu mahanga uragenda ku biganiro byawe ukonfaminga biriya byari confirmation yuko yampana ibyo avuga ari byo ko yampano ibyo arimo aravuga ko Dumba ari inyuma yo gusakaza amashusho ye umushyize kuri ya kamera wakonfirmye ko ibyo yampano yarimo avuga ko Dumba ari njyewe wari ubiri inyuma ko ari byo mu nyuma ubu butabera
bukaba bwerekanye ko ibyo mwarimo muravuga atari byo, bakaba bafunguye Pazzo man. Irene wowe bigusigahe ku njyewe nawe, wowe bigusigahe wowe njyewe nawe, twabanye uko twabanye. Ya mpano sinshaka kumusubiraho kozi ya mpano we ntagenda ibiboro bye biramureba, kubera we ntabwo turi kuri level, sinibaza ko ngende kuri level ya mpano. Wowe njyewe nawe bisigwe gusigaye. Boss iri waratubonye twari kumwe wowe na Irene, waratubonye waje ahantu twari turi. We Irene nkuvuze wowe, nkuvuze wowe Irene nkuvuze, kandi bubishaka twanabikora. I'm gonna wait for you and do another one fucking mistake. Kandi then this time ndakwiyenzaho, mbona ukoze ikintu cy'ubugoryi nzi, ndaza kukubona ukoze ikintu cy'ubugoryi kimwe inze ugikoze uwundi muntu utagikoreye nanjyewe. Ibi bintu byo kwigira umwana mwiza umuntu ava akabirambirwa, ibintu byo kwigira umwana mwiza ibintu umuntu ava akabirambirwa. Wamugane hari umuntu uheruka kumbwira ngo ama people pleaser, ngo I please people. I think it's high time now I start to think about myself, man. Like, cause man, you please people a lot, and then ugasanga ibisukura biro birakumenyera, birimo biragucyaca because you're pleasing them. Wigize umuntu mwiza, wigize umuntu mwiza. Anyway, ndaza gusoza ndimo ndabwira ubutabera bwo mu Rwanda ko muri imfura niyo leta yacu dukunda, niyo leta nyine nta yindi dushaka, niyo leta ishobora kureba ibibazo, ishobora kureba ibintu ikahita ibikora nyine nguko byakagombye kuba, bigaca mu nzira nyine byakanyuzemo. Ni ukuri kw'Imana kuba mufunguye Pazzo man, ni njyewe mufunguye, nanjye nari mfungiye hanze, sinari kubona amahoro. Pazzo man afunze cause numvaga ko icyaha twari twaragikoranye na Pazzo man, niko byari bimeze ko icyaha nagikoranye na Pazzo man. Noneho Pazzo man kuba afunze, njyewe ni nkaho nari nakwepye igihome, ariko the fact ko nari mbizi ko ndengana, noneho Pazzo man mukaba mwamufunguye, nta kintu nabaha, manumva ntacyo